Twajya kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana mu mukuru cya televiziyo ikubitiye makubuye kabageza amakuru atari umukungugu Abaryankuna TV. Iyi televiziyo ni urugaga nyarwanda ruharanira ijyango cy'igihugu RMP Abaryankuna. Uru rugaga rwiyemeje ko uburu Rwanda binyuze impinduramatwara agacanzigo gitekerezo cyatangijwe n'Abaryankuna w'umushumi. Uyu ni umwanya w'impamvu ijana. Njye ndi Uwera Sandra, nyamara sindi njyenyine ahubwo ndi kumwe n'abagenzi banjye wa mwese Sire na Mucyo Didi. Ntimujye kure tubahe ikaze. Uwo mwezi watugezaho gahunda yacu impamvu ijana igeze. Sandara, mu mpamvu ijana ushize twabagejejeho iya kane yavugaga uko FPR yarangaje abaturage kugira ngo ibashobore kubategeka nk'uko baragira inama. Uyu munsi tugiye kubagezaho impamvu ya gatanu mu mpamvu ijana Abaryankuna bashingiraho bagaragaza uko FPR ikwiye guseswa vuba na bwangu. Iyo mpamvu ikaba ifite umutwe ugira uti ibibazo FPR yateje mu burezi nuko Abaryankuna babona byakemuka. Bitewe nuko iyi mpamvu ikomeye cyane tuzayibagezaho mu bice bibiri muri iki gice cya mbere turibanda ku mpinduka zabaye mu burezi bw'u Rwanda cyane cyane uko FPR yishe nkana uburezi. Urakoze wa mwezi impamvu ya gatanu twayiteguriwe n'itsinda ry'uburezi n'ubushakashatsi riba muri komisiyo y'imibereho myiza. Mbere yo kureba impinduka mu burezi bw'u Rwanda reka tubwire dukurikira amateka y'uburezi mu Rwanda. Amateka y'uburezi mu Rwanda saye none ko kera abanyarwanda bageraga uburezi gakondo aho ingimbi n'abangavu bagerwa mu itorero no mu rwohero bakigishwa indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda bikabategura kuzavamo abagabo batabarira igihugu n'abagore bacyambara impumbya. Ubwo burezi bwunganiwe n'ubugezweho tubona muri iyi minsi bwadukanywe n'abamisiyoneri b'abazungu mu myaka y'1900 aho umunyeshuri yicaraga mu ishuri akigishwa n'umwarimu amasomo atandukanye. Nk'uko turi bugarukeho muri iyi nyandiko, amateka ya vuba y'uburezi mu Rwanda yaranzwe n'ibikurikira. Nyuma y'uburezi bw'abazungu u Rwanda rwagerageje kubaka inzego z'uburezi uko rushoboye. Gusa ikibazo gikomeye ni uko bishingiye ku murage w'uburezi abazungu bari barazanye mu Rwanda mu ntangiriro z'ikinyejana cya 19 ubwo uburezi bushingiye kuri Repubulika bwaranzwe cyane no guheza kwima amahirwe bamwe kubona umugabo ugasiga undi no gushingira ku mavangura y'amoko n'uturere biturutse ku bushake bwa politiki. Amateka yihezwa mu burezi yahereye cyane mu gihe cy'uburezi bw'abamisiyoneri b'abazungu bakoranaga kandi bagakorera abakoloni b'Ababiligi aho urugero ruzwi cyane ari urwa groups scolaires officielles ya Butare izwi ku izina ry'indatwa yabanje kuba ishuri ry'indobanure z'abana b'abatware bico gihe bategurwaga kuzungura abazungu gutegeka abanyarwanda. Iryo hezwa mu burezi ryaje guhindura isura maze nyuma y'1959 abahezaga barahezwa abenshi baranahunga abahezwaga nabo bigara imiryango y'amashuri barafunga bigeze mu 1973 babishwaniramo nabo batangira guhezanya bishingiye ku turere bakomokamo. Agacyegeshwa mu ihezwa mu burezi kazanywe n'ingoma ya FPR Inkotanyi aho yagiye runono yubaka uburezi butagira ireme maze ikarundama abana b'abanyarwanda ikigamba ko ngo benshi bariga nyamara bagasohoka batazi no kwandika amazina yabo. Ni mujya nta mwana w'umuyobozi muri FPR ushobora gusanga yiga muri ayo mashuri yigwamo n'abana basanzwe ba Rwanda rwa giseseka. Sandra, reka nkunganire FPR gifata ubutegetsi yabanje kujijisha ifungurira abana benshi kwinjira mu mashuri za kaminuza ziburuhuri ibyitwa 9 years 12 years biraduka maze abenshi baririmba uburezi kuri bose. Nyamara hari hahishwe ubundi bwoko bw'ivangura ryihishe rishingiye ku bushobozi no kwireme. Nguko ko za Green Hills za Riviera n'andi mashuri ahenze yubatswe mu Rwanda n'agatsiko ka FPR gafatanije n'abampatsi bihugu maze amashuri yari asanzwe acika amazi bahereye kuri kaminuza y'u Rwanda. Uzabona umwana w'umuyobozi muri FPR wiga muri kaminuza nkuru y'u Rwanda azabavuguruje iyi nyandiko.
mu gihe biga muri ayo mashuri yisumbuye y'indobanure ahenze by'umurengera bajya kurangiriza za kaminuza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa mu Bwongereza. Mu gihe umwana usanzwe mu Rwanda yiga mu byo bita 12 years yakwijajara akabona umwanya muri kaminuza y'u Rwanda cyangwa iwabo bakirya bakimara bakamurihirira kaminuza yigenga yarangiza amasomo akajyiwa bakicara. Niko shasharamanzi ko ndeba abashoferi abamotari abanyonzi abakanishi ko ndeba bari kureba ku matelefone yabo bakahita bavasi bakirukanka amasigamana byagenze gute none se wowe ntiwamenye ibyabaye abantu bari kwiyarura bava mu rusaku kugira ngo bakurikirane neza impamvu ijana imwe ku yindi yewe gashyaramanzi nanye telefone yanjye impaye notification ndaba ni notification ivuye kuri ya televiziyo y'ukubitira ikinyoma hakubuye ndetse nahakurupye ngo impamvu ijana iyo 2020 twari dutegereje yaje abenshi bajyanyaga inda ngo nibayiriye uwabagarura none bakwicuza ikibagaruye Banyarwanda Banyarwanda kazi wishira umuroza akakumara ku rubyaro wakuba inda y'umwanzi ukamara imonyi kurikira impamvu ijana zerekana ko ari ngombwa gukura ku butegetsi FPR inkotanyi vubana bwangu nimba mutarabaye nk'abagabo barabona abahetse impyisi yakondoroka ikamukondoroka na mwarasibye umwanzi wabiteguye kurega imbaga agiye gucumi azaba asize inzira akarengana asebye wakanya nk'akagumbya Dukomeje kubana namwe ku Baryankuna TV aho turimo turarebera hamwe impamvu ya gatanu mu mpamvu ijana Abaryankuna bashingiraho bagaragaza ko FPR ikwiriye guseswa vuba na bwangu. Mbere yo kureba by'umwihariko uko FPR yazambije uburezi bw'u Rwanda, reka turebe zimwe mu mpinduka zikomeye zabaye mu burezi bw'u Rwanda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo n'icyenda kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Wa mwezi watugezaho reforme yo muri gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi n'icyenda. Wa mwezi watugezaho reforme yo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda. Sandara, mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda habayeho impinduka reforme mu burezi yashyizeho imyaka umunani y'amashuri abanza ivuye ku myaka itandatu imyaka umunyeshuri yamaraga mu mashuri abanza yavuye kuri itandatu igera ku munani aho ibiri ya nyuma yibandaga ku myuga rusange. Mu gutoranya abajyaga mu mashuri yisumbuye habagaho ikizamini konkuru ndetse hagakurikizwa naho umuntu akomoka cyangwa n'umuryango akomokamo. Icyo gihe kandi uwajyaga mu mashuri yisumbuye yatangiranaga n'ishami segisiyo mu mwaka wa mbere. Dufashe nk'urugero, ntabwo byari byoroheye umwana ukomoka mu majyepfo y'u Rwanda ukomoka mu muryango ukennye kabone nubwo yabaga ari umuhanga gupfa gutsinda icyo kizamini cyo kwinjira mu mashuri yisumbuye. Nyuma gato y'irikwa ry'ubutegetsi bwa Kayibanda hashingiwe kuri iyo politiki y'ivangura mu burezi, ntabwo abana bakomokaga mu muryango y'abahoze ari abayobozi ku ngoma ya Kayibanda byaboroheye kubona imyanya mu mashuri. Iryo hezwa ryafashe intera riramenyerwa mu gihugu kugeza mu ntangiriro y'imyaka ya za mirongo icyenda ubwo impinduka za politiki ndetse n'intambara ya FPR byari byugarije ubutegetsi bwa Habyarimana. Reka najye mbagezeho reforme yo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri. Nyuma y'umwaka w'amashuri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri, igihe u Rwanda rwari rwarinjiye mu nkubiri y'amashyaka menshi, umwaka wa munani n'umwaka wa karindwi yongeye kuvanwaho, hasubizwaho umwaka wa gatandatu nk'uko byahoze mbere y'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda. Ndetse na ya politike yo gukumira abana amashuri yisumbuye yatangiye gucika intege mu buryo bufatika bigizwemo uruhare cyane cyane na nyakwigendera Ministre Agathe Uwiringiyimana. Gusa aya mafangura ntiyamaze igihe kubera ibihe igihugu cyari kirimo byasojwe n'amahano ya Jenoside muri Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Mucyo wahita utugezaho uko nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane FPR yazambije nkana uburezi bw'u Rwanda.
Duhereye nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane jenoside irangiye, FPR imaze gufata ubutegetsi, amashuri yongeye gusubukurwa ahagana mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu, maze atangirana ibibazo by'ubushobozi ariko aragerageza aratangira, akigendera ahanini ku miterere y'uburezi mbere y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Amasomo yose yigishwaga mu rurimi rw'Ikinyarwanda mu mashuri abanza, naho mu yisumbuye biga mu Gifaransa ndetse no mu Cyongereza cyari gisanzwe cyigishwa nk'isomo ry'amasaha make. Maze kuva ubwo gitangira gukoreshwa cyane mu mashuri amwe yisumbuye bitewe n'amateka y'Abanyarwanda bari bahungutse bavuye mu bihugu nka Uganda na Tanzania byakoreshaga urwo rurimi. Icyo gihe kandi hashyizweho inama y'igihugu ishinzwe ibizamini, mbere ibizamini by'abarangije amashuri yisumbuye byategurwaga n'ibigo bigagaho, bikaba ari naho bitangirwa. Muri iyo myaka ya nyuma gato ya jenoside, abarimu bahembwaga ibishyimbo, ifu y'ibigori, amavuta n'ibindi, kimwe n'uko byari bimeze mu nzego za leta, kuko yari ikirwana no kwiyubaka. Nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu kugeza igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu, abanyeshuri bakoreraga ibizamini bisoza amashuri abanza n'ayisumbuye ku bigo bigagaho nk'uko byari bisanzwe na mbere, ariko mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na karindwi batangiye kubikorera ku bigo byatoranijwe centre des examens. Impamyabumenyi zashingirwaga ku manota abanyeshuri bagize mu mwaka wa gatanu n'uwa gatandatu, hiyongeyeho ayo babonye mu kizamini cyategurwaga n'akanama k'abarimu kashyirwagaho n'ikigo, ariko nabyo byaje guhinduka nyuma gato. Urakoze Mucyo, reka turebe uko byagenze kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani. Kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani, FPR imaze kwisuganya, yatangiye gahunda yayo yari izi neza yo kugenzura uburezi, igamije icurikabwenge ry'abana b'Abanyarwanda, ivangura, itonesha, byose bigamije umugambi w'igihe kirekire wo guheza Abanyarwanda benshi mu bujiji bwahumiriza muyobore. Iyo gahunda ya FPR yashyizwe mu bikorwa runono. Ntabwo byihuse, niyo mpamvu abantu benshi batayimenye kare, uretse abareba kure, abihaye Imana bakoraga mu by'uburezi, abarezi b'inararibonye, abandi bose bagendeye mu kinyoma cya FPR cyo kwizera abantu ko ihezwa ryari ryarabaye, akarande mu burezi ryari rirangiye, nyamara ibahisha irindi vangura rishingiye ku bushobozi, ku mashuri ahenze, ku guca burundu icyitwa ireme, ku gutesha agaciro mwarimu, maze ibyari uburezi bihinduka uburozi. Urakoze wa mwezi. Reka turuke gato tugaruke turebera hamwe tumwe mu dushya twaranze iyo gahunda FPR yo guca umugongo uburezi bw'u Rwanda igamije guheza Abanyarwanda mu icuraburindi ry'icurabwenge. Aya makuru atariho umukungugu na handi bayasanga atari kwa Agashya TV. Kora subscribe, uduhe like, ukore share, unatanga igitekerezo cyawe. Ubundi udukurikire kuri Facebook yacu RANP Abaryankuna no kuri Twitter @Abaryankuna. Ushobora no kutwandikira kuri email yacu abaryankuna@gmail.com. Ahasigaye kurikirane niyumvire uko Abaryankuna akubikira ikinyoma akuye n'akarobye. Mucyo tugeze Agashya ka FPR Nyamuca. Sandara mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani, Minisitiri w'Uburezi Colonel Dr. Joseph Karemera yaciye diplome z'abari barangije amashuri yisumbuye, yavugaga ko zitujuje ibisabwa n'ireme ry'uburezi igihugu cyifuzaga kugeraho bituma bamwita Nyamuca. Impamvu yo guca izo diplome ni uko icyo gihe abayobozi b'ibigo batungwaga agatoki ku gutanga amanota mu buryo budakurikije amabwiriza ya Minisiteri y'Uburezi. Karemera yavuze ko hari abahawe diplome nta bumenyi buhagije bafite, hari abakopeye ndetse n'abongerewe amanota. Ibyo byatumye diplome zabo zicibwa. Guca diplome rero byafashwe nka sakirirego, ari nabyo byatumye itangazamakuru ribaza Colonel Dr. Karemera niba ntabwo bafite bwo guhanga ikintu nk'icyo, maze arabasubiza ati ufite intare nazitumire.
hari n'abavuga ko nyuma yaho yaba yarasuye iyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda abanyeshuri bakamubaza uburyo diplome zicibwa kandi kuzibona bivunanye maze akabaha igisubizo cyatangaje benshi aho yavuze ati mugiye muri politike mwasanga ndi ministri mu gisirikare mwasanga ndi koloneli naho mu bijyanye n'uburezi mwasanga ndi dokiteri ibyo nakoze nabitekerejeho icyo gihe kubona diplome byasaga nk'igitangaza kuko igihugu cyari kimaze gutakaza abantu benshi bize abandi barahunze gikeneye abo kuzibicyuho cyari mu nzego z'imitegekere mu buvuzi no mu burezi zari zigwiriyemo abize serayi centre d'enseignement rural et artisanal intégré amashuri yigwagamo n'ababaga batarabonye amahirwe yo gukomeza mu yisumbuye amasomo yabo akibanda ku myuga ubuhinzi n'ubworozi urakoze mucereka nanjye mbagezeho uko promotion automatique yangije byinshi Ministre Emmanuel Mudidi yigeze kuvuga ko ngo nta mwana w'umuswa ubaho bose bagomba kwimuka mu gihe hari imyanya yo kubakira mu ishuri ryisumbuye ibi byatumye abari barirukanywe mu bigo bimwe na bimwe babisubizwa uretse abari barazize imyitwarire aho niho havuye gahunda yo kwimura abanyeshuri n'abagize amanota make promotion automatique itaranyuze bamwe mu babyeyi usanga bataka ko abana babo bimurwa ntacyo bazi ngaho abatazi gusoma no kwandika neza ikinyarwanda n'ibindi ikindi nuko kuri ubu hari bamwe bigiraho ingaruka mu gihe basoje icyiciro runaka ntibabona amanota abemerera gusubira cyangwa gukomeza ni ukuvuga abari mu cyiciro cyiswe unclassified hari kandi abashobora kurangiza amashuri yisumbuye batazi no kwandika ibaruwa isaba akazi muri mikavukire rw'ikinyarwanda abagera mu nzego z'imirimo hakibazwa aho bize n'ibindi iyi gahunda ya promotion automatique si impanuka ni icurabwenge rya FPR rigamije guca urutirigongo uburezi bw'abana b'u Rwanda Reka dukomereze ku mpinduka nkana zihoraho mu ndimi no mu nteganyanyigisho. Mu mwaka w'1996 habaye impinduka ku rurimi abanyeshuri bigamo n'integanyanyigisho mu birebana no kuringaniza ubushobozi bw'abanyeshuri bose b'u Rwanda. Impinduka zatewe ahanini nuko abanyeshuri babaga bumva indimi bitandukanye bitewe naho bari barakuriye mu buhungiro mu bihugu byo hirya no hino hari aho abavuga icyongereza bagombaga kwigana n'abavuga igifaransa hari nubwo abanyeshuri bigeze guhatirwa kwiga ururimi batazi ku ngufu cyane cyane muri kaminuza ibi byaviriyemo bamwe bavuga icyongereza kwigaragambiriza icyo cyemezo maze kubera ko bari kwica gahunda ndetse ya FPR ihita ibirinduka ibahindamo ubudehe irakubita irafunga irirukana abashoboye kuyicika ni saha baracyabarizwa mu buhungiro muri 2009 icyongereza cyemejwe nk'ururimi rwo kwigamo amasomo yose mu mashuri yisumbuye gisimbura igifaransa byitirirwa ko hari hagamijwe ko u Rwanda rutanga ubumenyi buzatuma rupinganwa ku isoko ry'ibihugu bivuga icyongereza nk'ibyo mu muryango w'ibihugu by'Afurika y'Iburasirazuba ndetse no mu muryango w'ibihugu byakoronijwe n'abongereza Commonwealth Igifaransa cyagabanyirijwe amasaha mu mashuri yisumbuye mu cyiciro rusange bakigaga amasaha 6 mu cyumweru agirwa 2 iyo gahunda yitiriwe mutsinda shyaka Theoneste wari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'uburezi muri icyo gihe nyuma yo kubura umubano n'igihugu cy'Ubufaransa FPR yongeye kubyuririraho yongera guha imbaraga ururimi rw'igifaransa bidateye kabiri bati burya rwose abana bagomba kwiga mu kinyarwanda Muri 2009 habaye kandi izindi mpinduka mu burezi zari zijyanye no guhuza amasomo combination mu cyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye urugero Nabigaga biochimie bagabanywa mu mashami mashya yiswe PCB, Physics, Chemistry, Biology na MCB, Mathematics, Chemistry, Biology
abigaga indimi bagabanywa mu mashami nka ikeke ingirishi kinyarwanda swahili efk ingirishi french kinyarwanda mbere na nyuma gato y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu amanota y'abakoze ibizamini bya leta yabarwaga ijana ku ijana byagiye bihinduka ashyirwa kuri cumi na rimwe ndetse bikajyana no kuyagaragaza mu nyuguti nyuma yaje gushyirwa kuri 75 n'indi mibare yagiye ihinduka uko imyaka itashye ubu hakurikizwa uburyo bwiswe aggregate bwatangiye muri 2008 hamwe n'ubu buryo ugaragara ko yagize icyo twakita amanota yo hejuru aba yatsinzwe ugereranyije n'uwagize make 50/12 izi mpinduka zose si impanuka ni umugambi w'igihe kirekire wo guteza muzunga uburezi bw'u Rwanda maze igihugu kikuzura icuraburindi ry'ubujiji rituruma FPR ibona uko iyobora ntawuyivuguruza maze igihugu kikuzura icuraburindi ry'ubujiji rituma FPR ibona uko iyobora ntawe uyivuguruza reka turebe gahunda y'uburezi bw'ibanze butagira ireme bw'imyaka 9 na 12 9 years basic education and 12 years basic education muri 2008 hatangiye ikiswe gahunda y'uburezi kuri bose ibi FPR yabikoze yikinze mu kibaba cyo gushyira mu bikorwa intego y'ikinyagihumbi nk'uko zemejwe na Loni Education for All amashuri abanza yitwaga ecole primaire yaje kongerwaho ay'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9 na 12 ahindurirwa amazina yitwa urwunge rw'amashuri groupe scolaire abanyeshuri batangiye kwigira ubuntu bituma umubare w'abagana ishuri wiyongera maze FPR ivuze yabahanda ngo abana bose bariga si nka kera FPR kandi yakoresheje iyi gahunda maze ihatira ababyeyi gutanga umuganda w'agahato n'amafaranga yiyongera kuri minerivale no ku misoro batanga ngo hubakwe ibyumba by'amashuri hirya no hino mu gihugu bya 9 na 12 years uwabibonera inyuma yagira ngo kuko FPR ihangayikishijwe n'uko abana bose biga bakamenya muri iyo gahunda y'uburezi bw'ibanze kuri bose FPR yakoze ibishoboka byose ikuramo ikintu cyitwa ireme maze abana benshi ba rubanda rwa giseseka bagana ayo mashuri abarimu bayigishamo bahembwa intica ntikize uruhuri rw'abana bigamo birangira bacyuye umunyu abenshi batazi gutandukanya I na U hano dusoreje icyo cya mbere cy'impamvu ya gatanu mu mpamvu ijana abaryankuna bashingiraho bagaragaza ko FPR ikwiye guseswa vuba na bwangu mu gice cya kabiri tuzabagezaho izindi gahunda eshatu zerekana uko FPR yishe uburezi bwo mu Rwanda tunabagezaho uko abaryankuna babona uko ibyo bibazo byakemuka mu izina ry'itsinda ritegura impamvu ijana no mu izina rya bagenzi banjye twafatanyijemo iki kiganiro wa mwese Sia na Mucyo Didier turabashimiye cyane General Sandra mugira impagarukano ubugingo